Yesu ashimwe, turabasubiza mu izina rya Yesu. Ni umwanya wacu wo kumva ijambo ry'Imana uko tumenye kubikora buri cyumweru, every Sunday, chaque dimanche, kugira ngo materaniro yacu online, kugira ngo tumve ijambo ry'Imana, kuko tukeneye kumva ijambo ry'Imana kugira ngo dukomere mu gakiza no mu mwuka. Amen. Reka dusenge kugira ngo dutangire kumva ijambo ry'Imana no kuramya Imana. Turashima izina ryawe, tukwakiwe n'ishimwe, tukuragije umwanya mwami bane natwe. Igitambo cyawe kiza mwami kinezeza umutima wawe, unezerwe mwami wo kwakira indirimbo zacu, amajwi yacu n'imitima yacu mwami, utugire neza. Turifuza kuyoborwa nawe, turifuza kuzamura izina ryawe, twese duciye bugufi kugira ngo ugaragare, useruke, utugire neza. Amajwi yacu aneze umutima wawe, amaboko yacu mwami asamura intebe yawe, unezerwe kandi ugire neza. Mana tukwaye ikibariro cyose ugira neza, ni mu izina rya Yesu Imana yacu, amen. Reka turamye Uwiteka.
igiye gushira inzira atari inzira, agaragara na nzira ishobora kugaragara. Ibintu byose bijimye, Imana igiye gushira inzira. Ibintu byose urareba Imana, ese ninde wavugira, ninde wafasha, ninde washoboza? Imana igiye gushira inzira. Hari igihe kimwe mu buzima ubona nta nzira yari, ibintu byose birafunganye, ariko uyu munsi kuzana ijambo riturutse ku Uwiteka Muremyi wawe yamenye kukubwira igiye gushira inzira atari inzira. Uyu munsi turaza kuvuga ikintu kimwe: your disadvantage today can be a great advantage tomorrow. Icyo mbona uyu munsi na mahirwe mfite, ejo bishobora kubyarira amahirwe. Ton désavantage aujourd'hui peut être un grand avantage demain. Abantu benshi cyane areba ubuzima bwe, ibintu birafunze, ibintu birijimye, ninde uzamvugira, ninde uzamfasha, ninde uzandagira akazi, ninde uzancira inzira, ninde. Ariko ndakubwira Muremyi wawe arahari. He will be my guide. Isera mon guide, azanyereka inzira, azamfata ukuboko, anyobore, angire neza. Turatangira ari umukobwa umwe, umudamu umwe nasomaga ijambo muri iyi minsi, nakozweho n'ijambo, numva Mwuka Wera yatangiye kunganiriza. Ni Esiteri. Ndashaka ko dusoma Esiteri igice cya 2 murongo wa 1 kugeza murongo wa 10. Ni inkuru tuzi ya Esiteri, ariko nawe hari igihe kimwe yarebaga, ureba neza n'amaso y'abantu nta mahirwe yarafite. Icyo bita non partante, urebe neza na kabisa ntacyo byagaragara ko uyu muntu yaba umwamikazi. Reka badusome. Hanyuma y'ibyo umwami Ahasuwerusi ashize uburakari yibuka Vashiti n'ibyo yakoze n'igihano bamuhanye. Maze abagaragu b'umwami babahereza baramubwira bati, nibashakire umwami abakobwa b'inkumi beza, kandi umwami ategeka abatware bo mu bihugu by'umwami bye bose ngo bateranirize abakobwa b'inkumi beza bose mu nzu y'abagore mu murwa w'Ishushani, babashyikirize Hegayi inkone y'umwami umurinzi w'abagore, kandi ngo bahabwe ibintu byo kubarindisha. Maze umukobwa umwami azashima abo umwamikazi mu cyimbo cya Vashiti. Nuko umwami ashima iyo nama abigenza atyo. Mu murwa w'Ishushani hari umuyuda witwaga Moridekayi mwene Yayiri mwene Shimeyi mwene Kishi Umubenyamini. Yayiri yajyanywe ari imbohe n'abandi banyagwe i Yerusalemu na Yekoniya umwami w'Abayuda ubwo yanyagwaga na Nebukadinezari umwami w'i Babuloni. Moridekayi uwo niwe wareze Hadasa ariwe Esiteri umukobwa wa se wabo, kuko yari imfubyi adafite se na nyina, kandi uwo mukobwa yari umunyagikundiro afite uburanga. Se na nyina bamaze gupfa, Moridekayi aramujyana amurera nk'umwana we. Nuko itegeko umwami yategetse rimaze kwamamara, abakobwa benshi bateranyirizwa ku murwa w'Ishushani barindwa na Hegayi. Esiteri nawe ajyanwa mu nzu y'umwami arindwa na Hegayi umurinzi w'abagore. Uwo mukobwa ashimwa na Hegayi amugiraho ubuhake. Hegayi agira umwete wo kumuha ibyo kumurimbisha, amuha n'imigabane ye n'abaja 7 abo yari akwiye guhabwa bavuye mu nzu y'umwami. Amutoranya mu bandi, amujyana n'abaja be, amushyira mu nzu y'abagore aheza haruta ahandi hose. Kandi Esiteri ntabwo yari yigeze kuvuga bene wabo cyangwa ubwoko bwe, kuko Moridekayi yari yamwihanangirije kutabivuga. Amen. Washobora gusoma n'umurongo wa 17. Umwami abonye Esiteri aramushima, amurutisha abagore bose, aramukundwakaza, amurutisha abakobwa bose, bituma amwambika ikamba, amugira umwamikazi mu cyimbo cya Vashiti. Amen. Amen. Hano ni inkuru ya Esiteri. Esiteri murumva, Esiteri yari umunyamahanga. Hari ibintu byinshi cyane byo tuvuga nka disadvantage. Urebe neza amaso y'abantu nta mahirwe yarafite. Cyambere yari umunyamahangakazi.
Esiteri yari umuyuda. Iki gihugu cyari kinini cyane. Urumva umwami Ahasuwerusi igihe yabonye Vashti yakoze amakosa, boreje urwandiko, izandiko bareza abandi bose batari gushaka abakobwa beza bafite uburanga bashake. So bashakaga mu miryango y'abakire, mu muryango y'abami, mu muryango y'abantu bakomeye, mu muryango w'abantu bazwi. Batangiye gushaka, barashaka abakobwa beza bose barashira hamwe. Hanyuma Imana igihe Imana ishaka kukuzamura, Imana igucira inzira. Igihe Imana ishaka kukuzamura, Imana gukeneye lobbying. Abantu benshi ngubu ni kureba lobbying, ninde uzamfasha, ninde uzamvugira, ninde uzandagira akazi, ninde uzangira neza, ninde uzandagira fiancé. Bira byose ni fake. Ahubwo reka Uwiteka wenyine akurange, Uwiteka kuvugira. Esa nuko byari bimeze. Urebe neza murongo baratubwira ngo Esther Mordecai, urumva ko Esther yari imfu icyambere. Baravuga ngo uyu mukobwa se na nyina bari bamaze gupfa. So Mordecai yamujyana kubera ko Esther cyambere yari umunyamahangakazi. Urebe neza na ruhare na buryo yari kuba umwamikazi. Uzanye umunyamahanga ntabwo ashobora kuba umwami ugiye perezida w'u Rwanda, ntabwo ashobora kuyobora u Rwanda cyangwa se iki gihugu. Ntabwo bishoboka. Maso y'abantu, mategeko y'abantu, urebe amategeko y'abantu ntabwo bishoboka. Ari desavantage. Nawe urareba ubwoko bwacu. Baba we, ubwoko bwanjye sinategeka, ubwoko bwanjye sinakora ibiki. Tuge mu desavantage nyinshi cyane. Icya mbere yari umunyamahangakazi, umuyuda. Icya kabiri yari imfubyi. Bavuga ngo se na nyina, kuko yari imfubyi atafite se na nyina. Esther ntabwo afite ababyeyi. Imfubyi magambo n'umuntu mu Bibiliya n'umuntu nta muntu afite umuntu kumwitaho. Esther yarakuze, umuntu wamureze yari umugabo Mordecai. So nta muntu afite kugira ngo wereke amavuta bagomba kwisiga buryo bagomba kwambara, imideri y'imisatsi imeze gutya. So birashoboka Mordecai yamureraga nk'umugabo, nk'umuhungu. Nta mubyeyi afite. Mordecai icyo yarebaga, reka icyo shaka umuntu ubuze umubyeyi abuze na care. Desavantage ya kabiri, umunyamahangakazi. Cya kabiri yari imfubyi. Icya gatatu barakubwira ngo nubwo bafite, ariko urumva ko bira byose byaje kuzana. Bavuga ngo nawe urumva na nyina baze kupfa, Mordecai niwe amureze, aramufata nk'umwana we amushira hariya mu rugo. Nyuma usome iki gice, nta hantu bavuga, nta hantu bakubwira ko Esther, Mordecai yafashe Esther aramujyana. Ajyana Esther ngo nange iwanjye mu rugo ufite umukobwa mwiza. Reka Uwiteka kurange, reka Uwiteka kuvugire. Amina. Reka Uwiteka kurange, reka Uwiteka kuvugire. Urebe neza Esther nta kintu afite. Abantu benshi ubu ngewe ubwoko buratwiki. Ngewe n'umwirabura. Abantu bari hanze y'Uburayi nani bavuga ngo ngewe n'umwirabura sinshobora gutera imbere, sinshobora kwiga akazi, sinshobora kubona akazi. Niki kikubwira? Ninde wakubwiye? Icyo wita desavantage uyu munsi, ejo byakubyana amahirwe. Esther nawe yarebaga bira byose, avuga Mana we, birashoboka nanjye ni imfubyi, sinshobora kuyobora, ni imfubyi, sinaba umwamikazi. Ariko nubwo ari imfubyi, ariko yafite Uwiteka. Amina. Urumva ko Esther nyuma Imana imwagikundira. Igihe Imana ishaka kuzamura, Imana igucira inzira. Imana igucira inzira. Tusome undi murongo, Yesaya 53 mirongo 19. Dore ngiye gukora ikintu gishya, ubu ko kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nzaharura inzira mu butayu, ntembeshe imigezi mu kidaturwa. Amen.
Imana igiye gukora ikintu gishya, izarura inzira mu butayu. Imana igushira inzira. Imana igiye gukorera ikintu gishya. Abantu bari gutakaza umwanya mu bintu bipfuye. Yesaya 35 murongo wa 7 n'uwa 9. Kandi umusenyi wotsa utera ibishashi uzahinduka ikidendezi, n'ubutarwe uzahinduka amasoko. Mu ikutiro ry'ingunzu aho zaryamaga hazaba ubwatsi n'uruberanye n'urufunzo. Kandi hazabaho inzira nyabagendwa, iyo nzira izitwa inzira kwera. Abanduye imitima ntibazayicamo, ahubwo izaba iy'ababandi. Abagenzi nabo bababazwa ntibazayinyura. Nta ntare izahaba, inyamaswa yose y'inkazi ntizayigeramo, ntibizayibonekamo, ahubwo abacunguwe nibo bazayinyuramo. Amen. Ariya umurongo ndawukunda cyane. Igihe kimwe mu buzima bwanjye narimo kwibaza, Mana meze gute, biragenda gute? Narebaga Mana ko wambaye amasezerano, ari byo Uwiteka wambwiye, ari byo Uwiteka wambwiye, ari byinshi wambwiye Mana, ariko ko ndi kubona ibyo ndi kubona bihabanye n'ibyo wambwiye, bizagenda gute? Sindi kubona Mana, ubuzima bwanjye ibintu byose birafunze, ibintu byose Mana bimeze, ibintu byose sindi kubona iherezo, ndi kuzikomeza kuzenguruka. Imana mbya murindira gato. Hanyuma ndi gusenga, mbona ikintu mu buzima bwanjye, mbona agacu mbona ibintu bitagiye kugenda neza. Ntangiye kunezerwa, ntangiye kubyina, ntangiye kunezerwa, kwishima, mbona birayayutse, biragiye. Ndababara, ndavuga Mana, ko byari bitangiye kugenda neza, ko byari bitangiye kumera neza, byagenze gute? Baza Uwiteka Mana, uriya murongo Yesaya 35, le mirage Mani, ndi gusenga Imana, le mirage se changera en temps. Le mirage se changera en temps. Mirage ni umuyaga, musenyi mu butayu. Ari gihe kimwe mu butayu, umuntu uri mu butayu, uri kujya mu butayu ukabona umusenyi uri kwaka cyane, musenyi kwaka ngo ye baba we, nawe n'amazi, mbonye amazi, ukiruka ngo ugiye kureba, ugiye kunywa amazi, ukaza guseka narizi ko n'amazi kumira umusenyi, narizi ko n'amazi kumira umusenyi, narizi ko nanezero kumira, narizi ko ngeze kuyereza ubuzima bwanjye kumira umusenyi. Mais jamais le mirage se changera le temps. Ibyo bona uri kubona ntabwo uri gushaka kubisindira, kubifata, ariko iki muzabibona. Hanyuma avuga ngo abafite umugi, iya nzira Imana izashira atari nzira, abazayigendamo n'abafite umutima ukeye. Umuntu ufite umutima utakeye ntabwo ushobora kunyura mu nzira. Uyu munsi ndashaka kuvuga ikintu kimwe. Tusoma umurongo inkuru ya Esther, dushobora gukomeza inkuru ya Yosefu urebye neza. Yosefu n'amahirwe, uyu musore bamufunze, nawe yari umunyamahanga, yanze umugore w'abandi, umugore wa Potifari, ariko kuko yahagaze neza, yifuza kugira umutima ukeye, niyo mpamvu Imana yamwibutse. Reka nkubwire, nutakaze umwanya wawe ushaka umuntu uzakora lobbying. Esther ntabwo yashatse umuntu wamukora lobbying kubera ari umwamikazi. Esther ntabwo yashatse umuntu wamukora lobbying. Ubu ngubu yose abantu bose ashaka umuntu wese ashaka mu muje muri system. Ari umusore umwe watwegereye kera tukisengana bamwe aramubwira ngo ariko ndifuza nifuza kuba mucaca ari abakobwa beza, bakobwa beza, gushaka umukobwa wo gushaka so arifuza kwinjira abwa muri system, amwe muri system, abantu bashaka muri system, abantu bashaka babinjire muri system. Reka Uwiteka ntabwo akwinjira, Uwiteka aragutereka, Uwiteka aragufata akakuzamuka kugutereka, il te dépose au milieu mu mugisha wawe, ntebe yawe. Amina. Reka Uwiteka akukore lobbying. Uwiteka niwe akore Esther lobbying. Abantu bavuga ninde uzamvugira kugira ngo nige neza, ninde uzanganga, urifuza umuntu uzakuranga.
ninde uzandanga, ninde uzaranga, ninde uzamfasha. Nta muntu ufite wamfasha. Umuntu akareba nta muntu ufite wamfasha. Reka kubwira wowe ureba ko nta muntu ufite, ureba mahirwe make ufite, nta muntu ufite wamfasha. Kandi ibyo utari kuvuga mahirwe make ukatangira kureba nta mahirwe kubera ibi ni umunyamahangakazi, ndi imfubyi, ndi umunyamahangakazi, ndi imfubyi. Umusore akavuga ngo njyewe sinatera imbere, ndi umuhutu, undi avuga ngo ndi umututsi, undi ngo ni umutwa, undi ni umuzungu, undi ni umwirabure, undi ni umushinwa. Bira byose ni ubusa. Imana yashatse kukuzamura, yakuzamura. Imana abwire babiri, Imana ngo bitaho. Abantu basuzuguritse, abantu bagayitse, Imana irabazamura. Ahubwo ugomba kureba niki ufite, niki Imana yakwaye, washira imbaraga, watunganya neza, cyakubyarira amahirwe. Twese ariko Imana yatwaye. Esther nta kindi afite, yafite uburanga. Esther afite uburanga, yitaho ku buranga n'uburere bwa Moridekayi, yitaho ku buranga n'uburere bwa Moridekayi. Arabikora neza, atunganya neza uburanga bwe. Inkoni aramutunganya, amusiga amavuta, aramutunganya. Nibi byamuzanye imbere, byamubyarira amahirwe. Ariko abantu benshi cyane batakaza umwanya ku byo badafite. Uri gutakaza umwanya ku byo udafite, ukareba ngewe bigibi, ntabwo ufite amashuri, sinabona akazi, ngewe ni mugufi, sinabona abagabo, ngewe nabunize amashuri, sinabona abagabo. Imana yahindura. Uyu munsi Imana yakwizana umuntu ushaka umugore udafite amashuri. Imana yazana umugabo ushaka umugore mugufi. Nurebe ibyo udafite, disadvantage yawe. Ntabwo nize, sindi kuvuga. Mose navuze sindi kuvuga, ariko Imana yaramukoresheje. Your disadvantage can be a great advantage tomorrow. Reka mvuge ibintu bitatu umuntu agomba gukora kugira ngo disadvantage yawe, gutakaza amahirwe, bizakubyarira amahirwe. Icya mbere, nabite position yourself. Agara neza umwanya wawe. Arahantu Imana igushaka. Abasharajara ntabwo babona ukuboko witeka. Uzatakaza n'ibyo ufite. Hari umurongo mu Matayo 28 ndawusoma. Matayo 8 umurongo wa 7 n'umurongo wa 10. Ariya Yesu nyuma yo kuzuka kwe abwira cyambere umurongo wa 7, marayika abagore n'abantu baje gushaka Yesu kumva. Hanyuma marayika arababwira muri gushaka Yesu, nimugende vuba mubwira abigishwa be yuko yazutse kandi azababanziriza kujya i Galilaya, iyo niyo muzamubonera, dore ndababwiye agiye Galilaya. Murifuza kubona nawe, ntabwo muzabona nawe mu nzira, ntabwo muzahora ahandi hantu, muzabona na Galilaya. So arahantu Imana ifuza kuhurira nawe, ahantu twese Imana yateganije kugira ngo uhure natwe. Twese ahantu Imana yaguteganije ni muri destiny yawe. Pwemwe ahantu hamwe Imana ifuza kugira neza. Murongo wa 10, maze Yesu arababwira bari abigishwa bari kugenda bababaye mu nzira ngo mwitinya, nimugende mubwire bene data bagiye i Galilaya, niyo bazambonera. Urifuza kubona Yesu? Yesu yabwiye bagiye i Galilaya. Muribuka ko Yesu ntabwo yari kubagira neza, ari akumva, ntabwo yari kumanuka ngo ngewe muze ni ngewe Yesu wazutse. Oya, Yesu washakaga ahantu hateganije. Amen. Ahantu Imana igushaka. Ugasanga umudamu arashaka ko Imana imugira neza, ariko ari mu rugo utarikwa, mugabo utariwe. Ani ukavuga nubwo uri umukristo, Imana igusengera, Imana igusengera mu byaha, uri mu bintu bitameze neza, uri mu busambanyi. Icya mbere, position agara neza, position toi. Agara neza, ibintu ugomba gufata position, ukafata position ahantu hagenewe umugisha. Icya mbere, Esther yari muri position neza. Position yari yatuje kwa Moridekayi, yari yatuje
ntabwo yaparapaye ngo bari gushaka abakobwa b'uburanga. Oya, yatuje. Icya kabiri, wait the time of God. Rindira umwanya w'Iteka. Nyuma yo kwipozisiyona, rindira umwanya w'Iteka. Urindira umwanya w'Iteka, Imana kugira neza. Abantu kwihangana birabagora, kuko urindira umwanya w'Iteka biragorana. Tangiro gice cya 40:23. Turakomeza n'igice cya 41:1. Ni inkuru ya Yosefu. Murabizi inkuru ya Yosefu ko byagenze. Yosefu nyuma yo kwanga kujyamana n'umugore wa Potifari, baramufunze bamujugunya mu nzu y'imbohe. Nyuma yo kumufunga, abantu babiri barimo ndani muhereza n'undi muntu wakorera imigati, bose barimo ndani. Hanyuma umwe arabarotera, bose barose, arabarotera baragenda. Itangira igice 40:23 bavuga ngo ariko wamuhereza wa vino mukuru nibuka Yosefu, ahubwo aramwibagirwa. Nyamara aramugewe igihe uzasohoka mvuye hano bakamfungura nzakwiba. Na Yosefu nabwiye ngo unyibuke igihe uzagenda bakushubije mu kazi, unyibuke. Abantu bashaka faveri y'abantu, ariko aravuga ngo aragenda aramwibagirwa. Murongo wa gice cya 41 chapitre ikurikira murongo wa mbere bavuga imyaka 2 ishize. So imyaka 2 ishize bamwibagiwe. Yagize neza baramwibagirwa. Farao ararota ahagaze iruhande ry'uruzi. So Farao arose, inkuru muraza kuyikurikira. Imyaka 2 inyuma ararota. Uriya muhereza aza ku mwami, ari umuntu nibagiwe, ari umuntu ufite deni. Baramwibuka imyaka 2. So there's a time ariki ugomba kurindira umwanya. Ari umwanya Imana yageneye kugira neza. Ari umwanya ihangane. Icya gatatu, kugira umutima ukeye. Kugira umutima ukeye. Abantu benshi cyane batakaje amahirwe yabo. Abantu benshi cyane Imana wibagira neza. Abantu benshi cyane Imana bashobora bacira inzira atari inzira. Abantu benshi cyane bafite ibibazo, bibagiwe esclave na Esther, ariko bibagiwe kubera umutima utakeye. Kugambanirana, kwangana, kuvuga nabi, ibintu bibibuza umutima birakubuza umugisha wawe. Migani 22:11. Proverbe 22:11 bavuga ngo ukunda kugira umutima uboneye agakiza imbabazi mu byo avuga, umwami azaba inshuti. Ukunda kugira umutima uboneye, umwami azaba inshuti. Ufite umutima uboneye, umwami azaba inshuti ye. Umwami aba inshuti yawe, arakuvugira, umwami arakurokora, umwami abwira neza, kuko ufite umutima uboneye. Ese nawe reka kwanga amaso ibitagenda neza mu buzima bwawe. Aho ndabona pastor, muri misi kubona akazi ntabwo byoroshye. Muri misi kubona akazi nta mashuri mfite. Oya, komeza, senga, position yourself, agara neza umwanya mugakiza, Imana iza kusangayo. Esther yagaze neza, Imana yamusanze. Amina. Ninde ndakuze, imyaka iragiye. Abakora ubukwe muri misi n'abakobwa bafite imyaka 25. Agara neza, Imana yonyine. Namufite umuntu wandangira umugabo, namufite umuntu wamfasha kubona akazi, muri misi akazi, umugabo, inzu, sinzi ibiki byose. Ariko bira byose wabibona, Imana yabikuzanira aho ucaye. Position yourself, agara neza, Imana kugira. Your disadvantage today, icyo wita amahirwe make ku munsi, Imana yabibyaza umusaruro. Ndarangiza n'inkuru. Igihe cy'intambara ya kabiri y'isi, Abanyamerika bari bafite batayo imwe boheje muri Aziya, bagiye kurwana. Ni inkuru y'ukuri, bagiye kurwana. So bagiye kurwana ariya muri Aziya, bari kurwana, urumva bagendaga barwana, ariko batagiye guhura n'ibibazo. Muri batayo ari abantu babiri b'abasirikare,
bo bare banyaziya bo nubwo babinyuze mu kisirikare cy'abanyamerika ariko bari abaturage autochtone baturage mu kiya gihugu. So bo bari baziki rurimi rwari abantu ntabwo babaga agaciro na bane abasirikare ntabwo babaga agaciro. Bari bagiye kunambara bakagaruka nibo bari bafite inyungu zose, bakarya neza bakarya amaheza. Mwe abaturage mugendari bakabashugunya bakabanga. So bakabashira ku wari isite ugiye kuvuga marginalize babashira ku discrimination, babashira ku wewe umwirabura we ukasanga nibyo biruzu yawo Black Matters bakagushira ku nyuma ziranye ntabwo tubashaka ntabwo tubakeneye ariko ni kimwe Imana izakuvukira. Imana izo zibaze kugushaka wari Esther baje kugushaka aho wari ntabwo yagiye kubishaka. So bari abagabo babiri babasirikare baricara umunsi umwe ko ira batayo bagenda bakarwana amusojya kurwana bakabatsinda aho batangiye gupfa ariko ko bari kudutsinda muri kane komanda bari ko iki kibazo bari kudutsinda ni kibazo kubera kibazo kudutsinda abanyaziya bayapani n'abandi bari kudutsinda. So bavuga no undi mwana ariko igihe dufata radio dushaka kumenya amakuru yabo position aho abanzi bacu bari kudutera aho bahagaze biratunanira ko bari kuvuga ibintu tutazi. Umuntu mubwiye nyamara abantu hagati yacu twibagiwe disadvantage yabo amahirwe make nuko bari ndavuga na amahirwe dufite ko turi abanyamahanga nabo bari kuguma ngo yewe na amahirwe ufite turi abanyamahanga amahirwe yose nabangaba gusa kuko ubona abanyamerika nabo bari gushira ku Rwanda ariko Imana ibasanga wari abangaba bazi ururimi barabafata babashira kuri baba operateur radio babashira ngo bajye bumvira amukuri radio bumve ibyo abandi bakapta message kuvurira munsi bashizari batangira gutsinda bitangira kugenda neza batangira nabo kubazamura ipete batangira kuba advantage batangira kubazamura icyo bitaga mahirwe makeya. Imana ibi amahirwe sinzi icyo bita amahirwe makeya mu buzima bwawe. Imana yabihindura amahirwe. Imana yakuranga uyu munsi sinzi icyo ushaka Imana yakikuwa. Imana yakora lobbying. Imana yakuvugira. Imana yafata dossier yawe abantu bashaka system ariko Imana yazabura dossier yawe ikakucira inzira. Reka nsenge wowe uri hano ukeneye ko Imana ikuvugira, ukeneye ko Imana ikuranga, ukeneye ko Imana ica inzira ikucirira atari inzira. Reka musenge Imana ikuvugira, Imana ikuzamura, Imana ikukuraho bakujugunya ariya nyuma Mefiboseti ariya nyuma uriya lo départ wajugunye Imana yakuzamura bakakuraho uri bakakuzamura. Disadvantage today ubwoko kwiga urebure mugufi reba amaguru yanjye nifite amaguru kabamo ryo nambara mfite amaguru makeya amaguru ya matoya na mugabo wangunda nyamara nubwo abantu bose bashaka abantu bizi undi munsi utasanga umuntu atari gushaka ngiyo nashaka gusa undi ufite amaguru matoya niyo azakubona. Imana yamukuzanira, Imana yakugira neza. Reka ngusengera mwami wacu Imana iko Imana itangaje amahirwe y'umuntu yose ari mu buzima bwa maboko yawe nuko ijambo ryatubwira mwami niho tucira inzira mwami cira inzira muvandimwe wanjye mugire neza. Icyo yita amahirwe make uyu munsi mwami kutamenyekana kutazwi diplome ntabwo ikomeye ntabwo yize amashuri akomeye yambaye ntabwo afite ababyeyi bafite ubutunzi n'ubushobozi ariko mwami turagufite wowe kuko tugufite wowe birahagije. Wowe waranze mwami Esther bakamuzabura mwami yari umunyamahangakazi ntabwo byari gushoboka mwami ko Esther ari umwamikazi
wa Persa. Ntabwo byari gushoboka mwami, mu bwenge bwacu ntabwo bishoboka, ariko mwami yashobotse kubera wowe wabigiyemo. Uyu munsi wabijyamo wakora lobby n'abana bawe. Uyu munsi wabijyamo mwami waciye inzira atari inzira. Uyu munsi wabijyamo mwami ukavugira abana bawe. Uyu munsi wabigiramo mwami ukazanira partenaire bawe. Sinzi Imana icyo mwana abana bawe bakeneye mwami. Uyu munsi wabitukorera mwami, watugira neza, waciye inzira atari inzira, waneza imitima yacu mwami. Icyo twita desavantage uyu munsi mwami wakindura avantage mwami. Icyo twifuza mwami ni ukuhagarara neza umwanya wacu. Icyo twifuza mwami Mana no kugira umutima ukeye, no kurinda umwanya wawe, utugire neza. Gira neza umwana wawe Mana. Watakaje kwizera n'ibyiringiro muri uwo mwanya, reka umuwe umuzu n'ibyiringiro Mana. Yumve tena ko akunzwe, yumve ko afite ibyiringiro, yumve ko mwami wamugira neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Turagushima mwami ugira neza, cyubahiro cyose kigarukire mu izina rya Yesu. Amen. Mana bamugisha, murakoze. Nimwibagire gusubscribinga kuri channel ya FC Kicukiro, kandi Imana ibagire neza mu izina rya Yesu. Amen.